Ndasambana, mbibabwire mwicare mubizi. Ngo gusambana ni icyaha? Reka icyo cyaha nzakizire. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Dr. H. Iyi ni MJ Challenge. Noneho Jackie yaje ariye umwanda, si umwanda, ni amavubi ngaho. Ndasambana, mbibabwire Wagira ute? mwicare mubizi. Wagira ute? Ngo gusambana ni icyaha? Ubanze wiyumvire. Reka icyo cyaha nzakizire. Ni ukuvuga ngo uyu Jackie, umuntu bita Miss Jessica yari yavuze ngo ba buri nguni bagira ute, baramurongo. Umuntu ajya gukira, igitsina gore kijya gukira, urumva yaratanze igitambo cy'amaguru yiwe, hagati y'amaguru ye, bro. Ntawaki. Ndasambana. Duheruka Miss Jessica avuga ngo nibaramuka bamukozeho ikiganiro ngo azabashyira hanze. Ese urashyira hanze umuntu we wishyira hanze? Reka twumve uburyo Na mbibabwire, Miss Jackie mwicare yari mubizi. yavuze, twumve Ngo gusambana ni icyaha? abivuga. Reka icyo cyaha nzakizire. Nibakubwira ngo gushaka ni ugushobora, jya wemera bro, jya ushyira baro hasi, jya ushyira baro hasi. Tutarajya kure kumva ibyo Mama Buryo yavuze kuri Jackie cyangwa se Jackie ku kiganiro cyose, reka tubanze tuzane couple ya Jackie. Murabizi bari barashakanye, reka tubagarureho gatoya mubarebe tutarajya kuri Mama Buryohe. Kamarayika k'umutima. Niyo waba uzi gushimangira gute, ntiwashimangira ahantu hashimangiye 13. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ntabwo azi kurongora, wemeye kwambika impeta nta mutararyama. Yari afite ku bukwe bwe, ariko tutarajya kuri Mama Buryohe, reka tugaruremo isasu Jackie, ubundi Mama Buryohe agira icyo abivugaho, ubundi hashye. Nkubwire, nkunda abagabo kuri rwa rwego nabaye addicted y'umugabo. Oya. Urumva, umuntu bizababaza kuko nkunda abagabo. Jackie ntabwo ajya atubeshya, ndetse nta nubwo ajya kwimanika apapira, arakuza ku we gasengero. arakutwibwirira Ibyo uti koko urasambana? akunda Ndabikunda abagabo, pe. akunda Ntabwo nabihakana. abagabo. Reka Urasambana twumve wabiherewe Jackie atubwira uti uburenganzira. akunda Ninde igitsina umeze gabo, uburenganzira? Hari anatubwire utegeka n'impamvu umubiri. akunda igitsina gabo. Witonze, hari utegeka, hari ushinzwe umubiri wanjye ku buryo awutegeka akawugenda. Abantu benshi cyane mwakomeje gusaba iyi saga ya Jackie n'umugabo we, ariko se wowe mbere yo gusaba iyi saga ya Jackie n'umugabo we, Nawe natwaye umugabo, urabibona nawe uti nakoze iki? Jackie Uri gushaka uri iki? umugabo we cyangwa se uri umugore Ibihe umeze byawe, mama nka Buryo, Jackie, ibuka urugo ibihe rwawe byawe, rwaba rumeze ibuka gute? ibihe byawe. Attention, wakira igisingwe. Reka dukomeze Wangira twumve igisigo, Jackie ariko atubwire ngumuye imva abana, njyewe n'imvano abana biyo n'impamvu turangana, akunda ku buryo abagabo, baguma. kandi tuzi Ngo ko mukunda yashatse. abantu bameze Turaza neza, no kumenya bamera nabi n'impamvu mukagenda yatandukanye mukitaza mukamera n'umugabo gutya. we. Mama Buryohe rero, kuba wakicara ukavuga ati reka Jackie muvugeho byibura gutya na gutya, bigende gutya na gutya pe, nta kibazo kumvugaho. Merci beaucoup, ndagusubije nanjye. Abana bawe bagumane, ubagumane pe, mwigumane urugo rwiza, mufite urugo rwiza. Jackie nkwiye. Uriya niyo waba uzi gushimangira gute, ntiwashimangira ahantu hashimangiye 13. Ibyo bintu byo kuvuga ngo ntabwo azi kurongora, wemeye kwambika impeta nta mutararyamana. Reka twumve, Jack we yivugiye ko akunda abagabo ndetse aranazikunda, wakibaza ngo ni inki? Reka twumve Mama Buryohe icyo abivugaho. Ndasambana, mbibabwire mwicare mubizi, ngo gusambana ni icyaha. Iyi iracyari MJ Challenge, inkuru yabaye kimomo. Jack ngo ngira ute? Nkwiyame, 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 kuki wemeye kurongorwa? Reka twumve Jack. Aha nawe ndakugaye, ndakunenze, ntabwo uri umurokore ngo uvuge uti nabanye nawe cyangwa se nemeye impeta tutari twaryamana na rimwe, nari ntegereje iyo mpeta. Yewe, nabibonye kare biranduruma, nkibona harimo ikintu kimeze nka mukorogo ukuntu ku muntu w'umugabo, naho nahise ntangira kugira akoba, numva akoba karantashye, ariko ndaceceka, bati batagira ngo ni bwa bundi ngo Rwose rutananyeganyezwa, ariko Mama Buryohe ari gutekereza nk'aba Erega Mama Buryohe, nubwo uri batera kuvuga ngo umuntu ibintu ibuye, by'ubukirisitu bakavuga ati, bw'ubuki, "Ibuye kereka Jack we rimurangije." yakubwiye ko agira Ntabwo icyo nakumva akubwiye buryo ko ki asambana, aka ibintu kanya by'ubukirisitu usubiye bishyire icyo ku ati, ruhande, reka Ko twumve witonze. Kugera mu rugo. Jack Rwose we urwo rugo icyo rwiwe, ashaka. urwo rugo rwiwe Nimuzane nagendagamo ibintu nta kintu ngiye by'ubukirisitu, gukoramo. wapi, wapi, Ruzarure wapi. Kamubwira Mama Buryohe ni izina ry'Imana, n'ubundi sha Mana, nta tuzi wamvomeraga, nta nzu wanyishyuriraga. Sha, reka nkubwize ukuri. Ako nta kibazo. Ndavuze Ngiye ngo ceceka, mbyumvamo. ndavuze ngo ziba. Buretse gato. Ndavuze ceceka soti, ndakwiyamye wa kigoryi, ndakwiyamye Ese nawe. ushaka kunkubita? Ndavuze ngo ceceka aho Ushaka ngaho. kuntera Ndavuze ngo umujinya? reka nivugire nk'uko nabo bavuze, ariko ntabwo nzaba ikigoryi burundu ngo mungire itapi mutambukaho, never. Nzamuryaho numve. Microgenie ubona ukuntu ari kigufi. Wazamuryaho mwana. Ikiboro cya microgenie kimeze gutya. Wumve, wowe ceceka, wowe tega amatwi wumve uyu muntu bita Cyangwa uyu mukobwa imbere ndamubona. Muri sérieux, Jack ntabwo abeshya, akunda abagabo. Tega amatwi wumve. Nisanga aho, nisanga hapi Kigali. Turi saa 3 hafi saa 4 za nijoro. Umuntu ajya gukira, igitsina gore kijya gukira, urumva yaratanze igitambo cy'amaguru yiwe, hagati y'amaguru ye, bro. Akajya, wowe utonze, akabona iyo etaje, akabona iyo nzu, akabona ayo mafaranga, akabona ubwo bwiza, hagati y'amaguru ye ariho byaturumbutse. Ni gute uri gushaka kumbwira buryo ki ngari abantu babigize umwuga? Ariko ubigira umwuga uti reka mbivuge, ndasambana, mbibabwire mwicare mubizi, ngo gusambana ni icyaha. Reka icyo cyaha nzakizire, nta soni. Njye ntabwo wabuza gusambana, ndahangaha ndi. Jambo Dr. Range.